amaze iminsi atari kuboneka cyangwa se benshi bari kuvuga ati yaburi burengero turagaruka kubye neza twerekaneye ko uburyo nibyo ngibyo binashoboka gira ngo hari abantu benshi bakora cyangwa se benshi tubona hano mu Rwanda ati nge si nkora politike y'ibyanjye ndigisha cyangwa se ngiwe ndigana cyangwa se ibindi aho turaza kugaruka mu bya kofi ariko burya ibintu byose birashoboka sinza abantu benshi tuyanze turibaza se yabagiye nka bantu z'abahati bande bose bagiye baburirwa irenyo aho bagenda gutyo bati ni ibikine jaraboneka ariko ari kugaragara ku mbuga nkoranyambaga turibuze turagaruka kubye ariko hagatareka tubane turebe ikiganiro aherutse guhitishaho tuze no kukindi natwe turahera no kubyo twanariza tunanareba tutese kofi koko byari ibyo bimeze bite cyangwa se ibi birashoboka dukurikije uko tubona situation politique y'igihugu cyacu turimo gusa ariko nyine twongere tubihagararaho kandi tubishimange niba kofi koko yabuze nkuko biri kuvugwa kuko byatembaga hirya no hino hose navuga ntabantu baburiza abantu birengero bahatarabuze baje musi barabuze bande barabuze ba Dominico barabuze bande bose ibi bintu birarambiranye ntago ibi ngibi byabari byo niba yabuze aboneke uretse ko burya umuntu ntago yaba yabuze aba yabuze kuri twe gatutamubona ariko abamufite bababaza ahantu ari cyangwa aho abari bo babaza ahantu ari ariko ibintu byo kutaboneka mu maso ya rubanda cy'abantu akabura burundu reka wenda ko kuvumira itararenga wenda zaboneka nkuko abandi bazaza ukaze bimeze gute ariko rwose ibi ngibi ntago byaba ari byo abantu bakwiriye gukina politike nyayo abantu bakwiriye gukina politike yo kumva umuntu cya ariko ibintu byo kumva kanaka aburi rwirengero n'urusindano ni iki kumva mu Rwanda no ya buri rwirengero abantu bari kuvuga batese abarundi babagandire bamushimuze ko ari we yakundaga kuvuga yashimutse mu Bugande mu 7 akunda kuvuga na UPDF bya bamushimuse nabyo rero turibuze kora ariko tuvuga tuti aho ari hose aboneke byanze bikunze kugira ngo iki kintu kiveho kuko byaba abaye yashimuzwe nkuko abandi twagiye tubabura ibi byaba aragahoma muno ndetse byaba rukukomeza kwigaragaza uretse kuyungura no byawe no gushimuta kuhurize kuko ari ibikorwa nk'ibi ngibi no kwitera umwako ndetse sinawe gusaho ko hari igihe uri mu manege kuri kugenda ariko abusiga abasigari je wasaba bikorwa n'umuntu wari bagenda mu musaha cyangwa ikibiki ariko abusiga buraga ibyo ngibyo abindavuga ngo karande ni iki kwe kutaci wa mugozi wa karande w'ibyo wakoze tubaye twumve kigano herutseho turakurikijeho n'ikindi yari yabanjirijeho ubundi twinjire mu kigano neza nyirizi ariko pivoje wa politike y'ubundi nayo uko yahinduka byakugira ingaruka igihe ubwegereye none hari umuntu ugeze kumbwira ngo uru ni ngo ni pivoje ya politike gute ngo tubona ngo iki nta rezulti ngo ntacyo ubundi bwabaye pivoje ya politike kubera kintu gihora kino trend bita balkanisation du Congo yaje kugaragara ko ubundi butagushyigikiye igihe wari ushinze icyo kintu ushobora kugitsinda ariko mwarakurikijeho ntimwumvise ngo intambara ko ngijya gutangira Evariste babanje kumenya ko atazaza yego urumva bidahuye n'ibyo nkubwira naz ukagira ibyago nta kugira iruhande ntabwo uzatsinda numva vayisite yari parametiri muri ibyo bintu aho ndi kubyumva ni icyo twita ro pivo yego Evariste babanje kumenya niba atazaza nawe arangwa arabyemera ko atazaza kuko intambara ibona gutangira bivuze ngo iyo muza kumenya uruhande yari kujyaho ni mwari kwibwe mutangira kuko ntiwatsinda mutari kumwe aho birumvikana iyo niyo bita pivoje politike none ugende icyo bita Somaliland kikwemereye amato amakamiliteri ibiki byose uruhande bafata rwaba successful none hari indi twita joint bita Djibouti Djibouti ni joint kwe ibintu bita ngo Red Sea ibiki byose ndetse ubona ko usohotse muri Djibouti tutangira kwinjira muri Middle East ako kanya yego rero yabaye joint irimo mvugo nta amakamiliteri y'abanyamahanga ishyano ryose gusa iyo niyo bita rero joint hanyuma ubwo ngubwo niyo warumbajije ngo kuki tewa kongo gusa ubwo warutumye ninjira mu bindi yego ok katwikomereze perezida Tshisekedi ndizera ko uri kumukurikirana udakurikiye Tshisekedi wakurikira nde buriya Tshisekedi hari ibintu azwiho nshaka kukumenyesha Tshisekedi ni umuperezida wa Afurika utinyitse ku isi
kugira Kofi ni ukuvuga ko mu president wa Afrika ugomba kuvuga amagambo muri diplomasi witondera n'iki sekede kubera icyo ngo kubera ko Kongo yimenyera ipfundiki ariko nizuka bitewe na resulti ifite muri diplomasi witonda kuvuga nabi niyo mpamvu kugeza ubu nta muntu wavuga ngo PDF nirwanira nibyo kuko ngo yakangutse tegereje ko wiroha muri ibyo bintu byo kwivuga nabi ubundi kati kwizora muri system nakubwiye ngo ufite ARN ufite system bankaire ibyo byose waba ufite kuko ngo ikwizo collapse tumikimo icya kabiri second empire ni strategique kurusha abandi muri Afrika donc umuntu ushobora gucinya y'inkuru ukamubakira hizina barahungu yasuye Togo Togo itivugwa mu bitangaza makuru byose byiza kandi Togo yari icyuka Togo yari icyuka tukatangira kwisuzuma yego rero second round umukuye bitaziriski na uri muri uwo mujyo ubuziriski igihugu cyose yasongo cyaba ari icyuka ntabwo kandi ubwo Tshisekedi na Zelensky nibo bari kwibere kuri isi niyo bantu bari strategique wacinya y'inkuru kugira ngo ugere ku bintu runaka yego noneho Tshisekedi ni umuperezida wa Afurika ufite urujo kurobinga isi yose ahubwo icyo bita amafaranga aho birumvikana noneho ufata abaperezida bose bo muri Afurika ubashyire ku munzani umwe w'umuntu ushinzwe Tshisekedi biragoye urareba rura ruhugu rwose ku rungana umutungo urimo aho ngaho rwose birumvira wowe yandavuga ibiro by'umubiri sibyo wowe ufite kongo ya kongo y'ubirazwi ku gitembo by'ubirazwi haba muri superficie haba muri minerozi haba mu kintu cyose ni dimension nini cyane navuga ibiro undi muntu ushaka kumuhiga n'uri uyobora ntuza Djibouti tumaze kumva rero tuduce tw'iki kiganiro reka twinjire neza mu kiganiro nyirizina tubanze tucyumve neza uko kimeze misiri kugenda neza nta kibazo gihari ubundi ngemeze neza muri espace geopolitique nta kibazo mfite kuko hari ibintu natanze byaba nkagira ikibazo nge navuze ko umunsi muri kano karere M23 yabarikanije nkumva ngo n'urukivu yigenze nibwo nzagira ikibazo ibyo bintu umbwire nimba bizaba kuburyo nagira ikibazo ikindi natanze navuze ko CNDD-FDD niramuka ivuye ku butegetsi nzagira ikibazo umbwire nimba ibyo bintu ubona ko bizaba kuburyo mbaza ngo mfite ikibazo ikindi navuze ko Putin agize ubushobozi bwo gukuraho Zelensky nabwo nagira ikibazo umbwire nimba ubona azabishobora ibyo bintu bitatu natanze hagira umuntu wisheta hari yambwire ngo birashoboka icyo gihe nibwo nzabangiye mfite ikibazo yego nimba narakoze parametre z'uko bidashoboka ngo ngemeze neza cyane tumenyereye ko intambara ya Kongo n'Ubuganda uyikurikiranira hafi cyane none se ko ngaho watubwira uko bimeze ubu pari raporo y'uko uyikurikirana ubundi nanjye rwose muri Kongo mama kurikira nta kibazo ubundi ntambara nkuko nari kubwigira ibice bitatu hari icyo bita propaganda yego aho ngaho rwose Tshisekedi ameze neza cyane hari icyo bita diplomasi aho ngaho ngira ngo usibye umuntu w'umurezi undi wese abona ko Tshisekedi diplomasi arayifite yego hari icyo bita tere kuri tere naho ngira ngo murabibona ko M23 yaguye mu mazi noneho reka duhere kuri tere yego hari ikintu bita FARDC hari ikintu bita UPDF ariko aya mazina ni representation kuko iyi ntambara itangiye hari terime ibigenewe resilit yego hari n'ibigenewe rekanaye donc aba bantu badasanzwe bintesa muri jo politique mu ntambara hari izina babagenewe iyo ntambara yitwa yego iyingiyo muri Kongo yitwa ko ari leta ngo iri kurwana n'abanyagihugu ngo bavuga ikinyarwanda birwanaho barantu b'inganzira bwa yego none umbwire imbi iyo ntambara yafata imyaka ibiri aho umunyagihugu abarwana na leta biba bigoye ko byafata igihe kuko uhita wibaza kuntu umunyagihugu arwana na leta igatumiza ibindi bihugu ngo yifashe
hari umunyagihugu washoye imirwano kandi umunyagihugu amureba ukabona ntabwo ari umuntu wabasha kugura imbunda cyane ariko ngo ari kurwana leta leta yahuruje ibindi bihugu ngo bifashe none rero iryo zina ubundi barigena abantu rekana abantu babarizi badatekereza badasobanukiwe muri make kuko rezerite we iyo yinjiyemo yego yinjiyemo white izina rye mukanya rimubwiye ngo rezerite ngo izina rimugenewe no rezerite white izina rye bitewe n'ibindi ari kubonaho yego bitewe n'uko yavumbuye intwaro zituruka z'uwo mutwe bitewe n'uko yamenye abafasha uwo mutwe ayite izina rye cyane niyo mpamvu uzajyabona rezerite kuri intambara bayita amazina atandukanye nkanjye njyewe nyita intambara y'amabuye ya Museveni kuri Congo noneho FARDC na UPDF biri kurwana ariko FARDC nawe nkubwiye ko ari generique yego ni coalition irimo SADC SADC rero ihagaze neza kuri tele hari umujyi warumva mu Ventura yafashe ni mu Nasake SADC ishinzwe imijyi nta mujyi ratakaza hari le FARDC FARDC yo biterwa hari igiza na tactique hari igiye izana artillery ngo biterwa nibyo bahisemo yego artillery uvuga ngo no ko uzajya ubona Lawrence Kanyuka yavuze ngo M23 kurasa populated areas ujye menya ko bazanye artillery zitabo aho mu bwo FARDC na ko FARDC ujye menya ko bazanye artillery zitabo none wa nige bazana tactique bakareka M23 gafata ibice ariko bitari strategique cyane noneho donko turi muri iyo kayo kureba yate ibi nibyo turimo tactique muri nomi kuri kugafata ibice no kugira ngo bazakumene nk'umuriro noneho wazarindo nayo mu kazi kayo imeze neza ariko iyi ngiyi ni manoeuvre ya FARDC biterwa nibyo FARDC irimo FARDC iri muri tactique ntabwo wazarindo ikora icyo gitubone mu bintu ya prodinza ama video ngo twakoze imiganda abagore bameze neza abagabo bameze neza urubyiruko rumeze neza donc wazarendo yatuje none monisco nayo iyi ni parametrique biterwa na diplomasi hari yego iyo roni yaguye mu mazi na Biden yaguye mu mazi monisco ifasha Congo iyo bukeye Biden akabihindura monisco ifasha M23 yego kwakunda abonye ngo babareka bagahita burya Biden yari nkuko Biden yari yigumuye kwa yego noneho hari icyo twita Vigneur Vigneur zimeze neza muri posiyo zayo kuri ibirombe biri strategike ariko urubaya hari umurejo ndi muri Congo yambwiye ngo ni gute tubwira ko Vigneur indi birombe biri strategike kandi rubaya tutayibonaho rubaya ntago iraba strategike rubaya ni focus ntago irabohorwa muri make kuko Museveni arashaka rubaya bakunzi bacu bakunzi b'urwa bacu kuri Ganza ndetse no kuri tsinda twongeye kubasuhuza muri hose abari mu Rwanda twongere tubasuhuze mwese kandi n'abari hirya no hino ku isi mwese tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu ninge muri hano ro turimo tuganira nongere mbabwire nti mukomere kandi mugire impagarike n'ubugingo mukomere cyane rero naho nakubwira abantu nti turi ku rugamba kandi kuba ku rugamba ntago ari ukugoheka ntago tugomba gusinzira tugomba gukora ndetse ahubwo tukanongera imbaraga mu byo turi gukora tukanongera imbaraga mu byo tugomba gukora ndetse tunatekereza n'ibyo tuzanakora kandi byiza birango ikizima n'urugamba rw'amahoro hari abantu benshi rero cyangwa se bagiye banyuranya inshuti zacu burya tukunda kubahiriza ibyifuzo byanyu bagiye bambaza batise aho ngaho bimeze bite cyangwa se ku muntu bita Kofi ni umwana bona ndo ndamwita umwana kuko babona agakira umuntu muto ya n'umujene ahangaha akunda kwikorera ibintu bya geopolitique kubyanaliza cyane hari ni ku karere k'ibiyaga bigari ariko cyane bibere hano kuri Congo akivugira Congo akivugira Uganda UPDF ati intambara ya Congo na UPDF na Museveni no Congo ko yivugiraga ahanini kuri ntambara M23 akavuga Burundi ati Burundi byaho ni point strategique mu buryo bumeze gutya n'umuntu mbega urebye ibyintu yavugaga ntago ubona yavugaga u Rwanda cyangwa agire ibyo waza kuvuga ku Rwanda ariko hari akantu ndibuze gushaka kuvugaho
hari uburyo wenda nayo cyangwa se abantu babireba hari no hari ukuntu ushobora kuvuga abantu bamwe abandi bakaba bakwiyumvamo ko ariko wenda ari bushatse cyangwa se uri kuba kubashotora cyangwa se hari ibindi bindi ariko nk'ibi ngibi by'abana babanga bari kwinjira mu bintu vuba cyane cyane nk'abantu ngira ngo abantu benshi benshi cyane tugenda tubona ku imihanda cyangwa se kuri muri iyi si akenshi ari giye bataba bega biyizira gutya tuvuge nk'urugero nk'urubyiruko ruri kuvuka ubu ngubu cyangwa se ruri kugenda rugaragara ubu ngubu hari giye yizira wiravuga ati ibintu rwose ndabona nta n'ikintu binantwaye kandi kufi wabonaga ko ibintu yivugiraga yivugira nk'umuntu bwose uri fiyeri ibyo ari kuvuga nta kibazo akumva ko ibyo ari kuvuga bihwanye koko n'ubwenge ari gutanga cyangwa se nuko abona ibintu nuko abona ibintu byahandi so uko abona ibintu hari abantu babiri ariwo bita Dr. Rusa na Kofi Kofi ku bintu bigendanye na politika analyst kubyanaliza kwanaliza ile politike hariya yo muri Congo ubona ko koko ayinjiramo ndetse akanerekana uburyo ko Kabila nako Tshisekedi ari kumara performinga kwa arimo afite imbaraga arimo aratsinda UPDF ibintu nk'ibyo ngibyo contre Roma Kofi nani Rusa we yageze ku bintu bya ntambara yo muri Congo nayo mu 23 hari ukuntu abitwara mbega ku buryo hari abo bishobora gukarisa ku mutima ukabonaho nta bintu aho ndi gu bo ibyo turagenda tubigaruka ese koko Kofi yaburiwe irengero kubera impamvu ese biranashoboka ko yaburirwe irengero muri rusange muri make twebwe uko tubibona ariko nanone ntago narangiza kano ka introduction ntavuze koko niba Kofi yaburiwe irengero koko si igitangaza kuba yaburirwe irengero nkuko baba hati baburiwe irengero bakagenda burundu nkuko bashyira mbere Dominique abo bari bere membre bacu wenda ari igivuga uti remambure babo bari mambure banyu ariko niyo mvuze kuba mambure bacu nderekana yuko nubundi mu Rwanda cyari igikorwa gisanzwe abantu baburirwa irengero mwana nyo kubirwa irengero bari no hanze no muri gereza abantu baburirwa mu irengero nkaba bamo ndi vice president wa mbere wa FD Inkingi Boniface twagira imana baburirwa irengero bari muri gereza ibyo rero ndumva mu Rwanda ibi bintu ngira ngo ni ibintu usanzwe tuzi iyo tuvuze ngo mu Rwanda hari ikibazo cy'umutekano muke intore ziradusimbukana kubera ko ziba zibona ziwugize ziwufite ariko ejo bundi mu minsi micyaro abantu mbunabonye polisi iri gushyira nka hari yerekana ngo baribye kuba ni ibisambo bigenda byibabanana naye ndabivuza ngaga nti impamvu bari bagize bafashwe cyangwa bakabashyirwa hagaragara kandi ibintu byavugwaga abantu bahura bataka batabana tumereye nabi baraza bakadusenyera amazu bakacukura bakagira bate turi amuntu bari abantu bashore kuba bari ibyo hatibwa hatibwa kujya kuri station essence ugatwara essence kwirukanka marimandasi yakomeye ibyo byose wasanga baragize ariko bageze muri rubanda gutya birwa bacapura gutya ngira ngo ibyo byo ntibivugwa ariko ngira ngo mwarabibonye za gisenya abaturage bataka za Ruhengeri bataka za hehe hose ariko naje kubona ko hari umwana n'umwana ndumva ari umumisi kwa gutyo kwa general nde nawo nabibonaga akantu ahita avuga ukuntu yibwe buryo bamufashe bakamukurura bakamutwara iPhone ya miliyoni imwe n'ibihumbi magana gutyo urumva ko yari hari aho bari bageze nyine bo okay twigarukire kwa Kofi mbibutsa gukora subscribe kandi like ndetse na share ngira ngo Kofi uriya musore bita Kofi ni Joseph niba ari Joseph Kofi niba ari Kofi nde yarasanzwe amenyerewe yaramenyerewe kuri hari televiziyo hano yaramenyerewe ni Rwanda kwa gutyo ndumva yarazwi abantu benshi bamukurikiraga aramaze kugira audience kubera ko analyse ze ukuntu zabaga zimeze abantu hari uburyo abantu babyumvaga cyangwa se bakavuga bati ibi bintu byose bifite injyana biragendana bo kuri point a abantu bavuga nubwo ahangaha turi kuganira gutya kubera ko nabonye byahise ku muri social media Kofi yaburiwe irengero byahise hirya no hino byaburiwe irengero hari n'abantu benshi bajya banyandikira bati no kuri comment ngira ngo zibigano twaje dukora ati nyaboneka mutabarize Kofi yaburiwe irengero abantu ngira ngo nagira ngo mbasaba ikintu kimwe tuba turi mu Rwanda Kofi ari mu Rwanda twese turi mu Rwanda ubuza amakuru wenda hari ubashobora kuba yabonye ati yatwawe gutya yafatiwe hanaha byagenze gutya na gutya
uwo ngo washobora kutubwira byaba ari ibintu byiza. Byaba ari ibintu byiza kuko dushobora gutabaza. Ariko nanone ahande buza kugaruka yuko ibyo bintu bishoboka nubwo ijana kwijana nubwo dukoze iki kiganiro na uretse kubyumva kuri social media cyangwa se abantu bari kuvuga bati butabariza kanaka ya buri burengero ngira ngo nibyo ngibyo nda turi kugenda ariko ntago twavuga ngo tufite amakuru ijana kwijana koko yuko ya buri burengero kuko nta muryango turavuga ntituzi ngo nuwahehe cyangwa se umuryango nuwe nuko twamubonaga gutya bo hagataga nani anga niseguye gatoya iki kintu giturutse no rutambe hari duturanye na bo niseguye gatoya ngira ngo ni mu myaka yashize ibi bibazo tujya dukunda guhura nabyo nuko ari ibintu tuba twariyemeje mu buzima byuko byo gutabariza nk'umuntu wagize ikibazo waburi wirengera uko abantu bari kuvuga bati umuntu yaburi wirengera mu buryo bumeze gutya na gutya ariko ibi bibazo bijya bibaho ngira ngo bushize mu bihe byashize hari uwe twari twanamenye n'ukuntu byanagenze ukuntu yatwawe imodoka namutwaye n'ubu bakunda kwita Fabia bari active cyane kuri Facebook anatanga ibitekerezo ariko ibitekerezo bye yabitangaga abitanga nkuko Kofi yabitangaga Kofi nubwo yinjiraga muri politique yanaliza politique yingi ya intambara cyane n'ibiki byose avuga ati ibintu bihagaze gutya na gutya ariko uwo Fabien nawe n'ukuntu yiboneraga ibibazo mu Rwanda cyangwa se ibintu bimeze aza kuburirwa irengero. Marerezoma twaramutabarije ya buri urengero tugera mu muryango we abantu bo mu muryango we tukaganira tuse muherukana ryari ariko hari ikintu gikunda kuba ku bantu bo mu Rwanda mbabwire ko ariyo mpamvu n'abantu bo mu Rwanda akenshi umuntu abura akagenda nka zene mutamo imiryango ibiza ukuntu ibintu bimeze ntitanga amakuru ntishakisha umuntu ntigire gutyo ugasanga abanyapolitiki tudafite n'ahantu duhuriye n'abo bantu uretse ko abantu babara abacu ko tuba turi abanyapolitiki ndi kuvuga ku isano muzi cyangwa se ku isano mu muryango tugasanga ni twebwe turimo tuvuga tuti umuntu yagombye kuba urirengera hagataho ngaho n'icyo nari nashatse kuvuga niba Kofi kuko yaburi urirengera nkuko abahati bagiye rwose mbivuge mbisubiremo niba yaburi urirengera akaba yajimijwe ndagira ngo mbabwire ngo ibintu byo kuburiza abantu irengero haraburirwa irengero bakabura burundu nk'abo ba Dominico n'abande bose n'ababahati ntiwamenya niba bagihumeka cyangwa niba barapfuye ubwo nyine amaraso yaramenetse burya reka mbabwire ngo bibye mu hahanda sarura za zindi sinshaka kuvuga ndahatsinze kandi burya uko ukomeza ukora ibyaha uko ukomeza ugenda ukora amahano ukora ibibi wangiza imitima y'abantu urenganya abantu uhohotera abantu uburiza irengero burya birya bintu ni ibintu ni bya bindi bavuga burya muri biravuga ngo Imana ngo ihora abana ngo gukiranirwa kwa basi ni kwa kudusanga hari icyo bita ibintu bya karande imivumo ya karande ugasanga turi umwana ari kwishyura ibyo basekuruza bakoze kubera ko bakoze ibibi ntibagira ngo bace yariyezo y'ibibi bitandukanye nabyo batangirane ubuzima bushya no kuzuka kwa Yezu ngira ngo mwiyi minsi turi mu bihe bya Pasika abana bahagombye kura bati Yesu yarapfuye ariko yazutse nabyo bakanarebera buryo kuri ntawo kujya gupfa ukuri kurapfa ariko urakwica ariko kukazuka abantu bahagombye kura bati twakoze ibi twakoze amahano byagenze gute reka duhagarikira hangane bura tunarengere abashu bari kuvuka turi abasaza reka turengere abazaza turi insoresore reka turengere imiryango yacu iyo Yesu rero y'ubugome abantu bakwiriye kuyica abantu bakisanzura niba umuntu avuze niba ari ibintu navuze birirega urukiko ruhari hagombye kujyamo niba Kofi yaburi urengero rero koko nkuko biri kuvugwa twibwe rwose ngira ngo ibintu byagombye guhagurukirwa umuntu akaboneka akagaruka akongera akikorera ibiganiro bye cyane cyane ko ntawe byari bigize bigize icyo bitwaye mbo ni kuri ibyo ngibyo nari nshatse kwerekana yuko hari igihe tujya dutabariza abantu cyane cyane tudafitanye isano ubu ni byagutangaza na Kofi uyu muzi turi kuvuga tuti ya buri wirengero cyangwa se turi kubibona bivugwa ejo bundi yaza ugasanga atugize nk'uwo Fabien aza rwose cyo gihe ngira ngo habaye ntuza yaje dutuka rwose ati bantu mwirwa mu ntabariza mugize gute kandi mu by'ukuri igihe yari amaze igihe kinini cyane yarabuze ariko yaje ntawe nabwiye ngo ntabarize ibi n'ibi ariko ntago mu Rwanda tuzabona abantu bose bafite imitima nk'iyabamwizerwa cyangwa se bandi hari nk'abantu baremye mu nyama y'ubwoba cyangwa se hari nk'abantu baza bivugira ibintu yumva ko nta kintu bimutwaye cyangwa se bigize gute yabona arusimbutse gutyo ati nuko ngo uko birarangiye ariko agashaka kwerekana ko ibyo ari gukora ari mu
ari wenyine yibereye mu iyo nguni ya wenyine yatombora rero yatashye ati ndatashye nyine nkize na Kofi rero ntekereza ko muri rusange ari uko yiberagaho ntaga ari ibintu ava ngo yari umunyapolitike cyangwa se iki cyangwa tuzure ntituranavugana cyakora rimwe niyuga gato mvuga ko bishobora wenda ko binashoboka kuba yanaburirwa irengero mbo hambere mu bihe byashize atangira kuvuga kuri YouTube yatangiranye ibiganiro byari byerekeranye cyo bita ntuza gira muhoza akunda kuvuga rya ni ibiki yari ibintu muhoza akunda kuvuga bya hima n'ibiki ibintu byo bigendanye na empire hima gutya na gutya nibyo yakundaga kuvuga ati yakundaga kubyanalizaho cyane Kofi akerekana ndetse ubona kuko akunda Burundi cyangwa se rimwe nimwe akavuga ati inshuti zanjye z'Abarundi n'ibiki n'icyo ukabona izo ukabona ari gushushanya mpira ukuntu imeze n'ibiki ati namuhozi yarabimbwiye umubaza ati se yabikubwiye ati yari kubivuga mu biganiro bini burya nitwe bari kubibwira bo Kofi mwibyo bihe hari igihe yaje kugira nigeze kubona commentaire nyinshi z'intore icyo gihe Kofi ku buryo wabonaga ko no muri commentaire usa naho yagize ikibazo kuko baramwatatse cyane bati kare akagabo kayende ko sinakagabo ahubwo niko bavugaga bati kaba kirase gashaka kwigira kanyabwenge naka extremiste naka power n'abakigira ngo yoge nabonye ibitutsi byinshi by'intore ambo icyo gihe rero Kofi amaze kugira mu kwanaliza rero iyo politike cyangwa se icyo gihe wabonye ko kw'ibyo ngibyo yagiye yabaye nk'ubigabanya habaye nk'ubigabanya wenda akatangira kuvuga mu bundi buryo cyangwa se akatangira kwerekana ati ibintu bimeze gutya ndabona impamvu zinizi cyangwa se ibintu byagombye kugenda bo gutyo biza kugeraho rero urumva ko ibyo ngibyo byerekeranye n'izo impaya za byaje kusa nabigabanya cyangwa se kuko iyo izo attaque zerekeraga ziti tore abayivugishe nko mu Burundi agenda kiyemeye kandi n'ubu power gusaga bwo kuzuyemo nibica ibintu nk'ibyo ngibyo ati niya n'intera hamwe ibintu nk'ibyo ngibyo wabonaga ko icyo gihe Kofi ntago yari yorohewe muri rusange noneho no muri commentaire icyo gihe ndikoko cyo gihe naranagiye no muri commentaire iyo genda baze se sinari nanazi n'ibyo avuga se ibintu abivugira hehe bimeze bite nawe icyo gihe ndibuka mbona yanditseho nawe nanditse avuga ati rwose ati n'ibintu mvuga nani ikintu biba binatwaye ni kivuye gabona ari nka ni mu rubyiruko rw'ubu ngubu wenda aza akavuga ati reka nivugire ibi ngibi gutya cyari ariko gukasa bo biraza ahindura ikiganiro ariko akagihindura n'abandi batumirwa bari basanzwe bakorana ikiganiro cyagikoraga yerekeranye n'intambara yo muri Kongo cyane intambara yo muri Kongo urabona ko ishinjwa u Rwanda cinje u Rwanda Amerika iravuga u Rwanda rwateye Kongo ibihugu by'Iburayi Kongo nayo u Rwanda rwateye Kongo ariko we ntago mu murongo yerekanaga ko u Rwanda rwateye Kongo mu murongo yerekanaga ko Kongo ihanganye na UPDF ihanganye na Kisekedi ihanganye na UPDF ndetse na Museveni na Muhoozi niyo ntuza niyo angle urebye yagenda yabitwaragamo kwa gutyo yabijyanaga muri yo angle avuga ati kibintambara ye hangaya UPDF na Kongo gutya yeze gute we agakora za analyse ze akerekana amaparametre uburyo yari nta n'ikintu bari kurwana cyangwa se bagomba gutsindwa uburyo Kisekedi ari gukora politiki iri ku rwego rwo hejuru mbega akerekana ibintu byinshi ku buryo ubwo ubyumva wenda bisa naho biri guca cyangwa se ubaye uri kuyirwana warateye Kongo aho ngayi bari nk'intambara yasa niri ku mbega wumvise nk'ibiganiro bye nta motivation irimo kuba ari gutera Kongo muri rusange no kubereka iti gucika intege kubera ko Museveni cyangwa nako Kisekedi ari hejuru ku byerekeranye na politiki aha ngaha rero tugiye kugira ngo tuse naho tuba ture natwe tujya mu izo parametres cyangwa se tureba tute se birashoboka ko Kofi kw'ibyo ngibyo ashobora kuburirwa irengero kereke fo harabazaga muri commentaire bakavuga bati nubwo uri kuvuga uvuga ko ari UPDF ariko muri masque hari igihe ushaka kuvuga ibi ngibi ariko burya ntago ari byiza kugira ngo uvugire umuntu ibyo atavuze ahubwo burya ni byiza kugira ngo umuntu musobanure ugendane nawe n'ibyo yavuze hari uko yabibonaga nyina ati impamvu zinizi wenda ntiwanamenya n'impamvu yari yabicishije mu uwo murongo naravuga ati ni ugushaka umutekano wanjye cyangwa se no kujya bitagenda bite
ariko ikigaragara wariyuti yabivugaga gutya warigiye kubgaho ko yabonaga wenda ko UPDF ari yitera Uganda iriya nibiki hariya rero ngewe aho mvuga nti birashoboka ibi ngibi nubwo bidashobye wenda mu gihe tutegereje ari gihe jo twajya kumva tukumva byarekuwe cyangwa se byagenze gute bo ariko hari ikintu ngarukaho ikintu cy'ambere burya hano iyo batangiye kukwataka bakakubonamo nk'intera hamwe bakubonaho nk'igipinga cyangwa se ibindi n'ibindi burya kaba kabaye biba ari ibibazo ikindi cya kabiri nanone ndeba nubwo yaje ahindura wenda imvugo akavuga ati reka ngende mw'uyu mujyo hari igihe bamwe bigeze kwibaza bati ese ko akunda kwivugira Uganda cyane cyane ko ari guteza umutekano muke ese n'inkotanyi nyine abantu burya bagira analize nyinshi ese n'inkotanyi zamubwira ziti wo kujya utuvuga uyu ugenda uvuge ibo ngabo ko ari bo bari guteza si yaba yarabi yaba ari ibyo yakujya bakuye cyangwa abantu burya bagira za analize nyinshi bakibaza bati kubera iki Amerika izikavuga u Rwanda cyangwa se cyari kuwe muri analize zakabona ko ari PDF ese hari hari mwiki ariko nta umenye kiri mu muntu keretse wenda umunsi atuye cyangwa uri muri we bo none rero ibya Kofi rero mvuga nti birashoboka cyane yuko nabyo buriya nabyo ngira ngo kugira ngo ube wabyishimira ntekereza ko atabye hano mu Rwanda nkurikije uko mbibona njyewe nge nkurikije uko mbibona cyangwa se kumwuka cyane cyane mu ntore niho mbibona no muri media sintore ntabwo Kofi rwose yaba afite ntuza yaba afite reputation nziza kuri bo kuburyo kuko nibyo ni kuko abayigi nubwo avuga ati nta politique ndimo ariko winjiye muri geopolitique uyanaliza cyane cyane ukerekana yuko iyo wanalije politique ukayigendamo mukuri wa uri kubona byanze bikunze harabo za Bresa niba Kofi avuga ati UPDF iri gutera Kongo ashaka mu byagaciro hari abantu bapariya nibiki ariko kiseke ndibyanze bikunza agomba kuba kubita ikindi kandi ati dukeneye cyo bita reforme mwa karere we rwose aranabivuga ati dukeneye generation nshya dukeneye ati rwose aravuga ati ibintu bimeze neza bigeze aho bimeze sawa rwose ati intambara mu karere irakenewe kugira ngo nibura tubone ko habaho impinduka mwa karere ibintu byongeye bigende neza impinduka yari yibaye byanze bikunze ibigomba guhindukana n'abarimo hakaze ndi generation haraba bari ku butegetsi batabumva ko iyo mpinduka yagombye kubaho bityo bakareba bakavuga ati uyu mwana rwose urabona ko ari nawe ari muri lobby cyangwa se ari kwagitiva abantu kugira ngo intambara ibe yakira gute ngira ngo twese tuba tubitekereza kandi tuba tuzi ubwenge tuba tubi andi kwerekana nabyo ibintu biri mu bintu bita bishobora nabyo gutuma burya kuko abantu babahanga cyane cyane abantu banariza ibintu ku buryo abantu bose basha abantu beje bakabikurikira bishobora gutuma umuntu nawe wenda yatakwa cyane agira za atake kandi nawe atarabizi yibwiraga ko iri kwikorera ibintu byiza cyangwa se gukora ibintu we uko abibona nka bimwe byakarasera tukuri mbona cyangwa se kuri ganza ibintu nk'ibyo ngiye none rero kuza aba yavuga ati akeneye reforme akeneye amaraso mashya akeneye intambara mu karere ati rwose nange iyo ngiyo turayishyigikiye mu buryo ahangaha ngaho basigara bavuga bati inta uriya mwana akeneye intambara mu karere tuveho Museveni avaho kanaka avaho n'ibindi n'ibindi uko bivuga ubundi hazeho abandi bashya bya bindi bya kera bamwita bavutangiraga bavuga bati dore kariya dore agapi nubwo utabo n'ibimenyetso byo kuba wajya kurega Kofi mu Rwanda tuvuge wenda kumushyira mu nkiko ngo yagize gute ngira ngo ukurikije uko ibigano bye bimeze ubona bigoye bo nibyo ngibyo nibyo n'abasizi baba hati baza bakavuga imivugo bagasiga bakagira bate bakagira bate ukabora nabo baragiye nk'abahanga nk'abo ngabo ukayiberwa iyo barengiye wenda utwara abahanga bari umwe so Kofi rero nawe ibyo bintu birashoboka ikintu gishoboka cyambere ikintu cyambere mbona nanjye ni muri analyse kizanje ngende kugendera kuri muzagende mukurikire dufite abantu banariza politike z'ahandi babiri cyane ariko mu byukuri navuze uwo bita Dr. Rusa mvuga n'uwo bita Kofi Kofi kuri politike ya 2023 arajanjagura
ndetse akanerekana yuko nta nsinzi ifite yuko kiseke dari mu nsinzi kuri yo puwe byanze bikunze hari abantu zabo bresheje ngiye no kwirwa nabica ku ruhande mwiki gihugu mwimbere hari abantu zabo honze inkonje mu mutwe abantu zabo honje inkonje mu mutwe ba mbere ninde twinjire mu binyamakuru bya hano mu Rwanda ibinyamakuru byinshi bya hano usanga biri kogeza byerekana yuko M23 rwose yanavance ku buryo ushobora kuyumva neza neza ukurikije ukuntu biba biri kuvuga ukagira ngo yafashe goma yafashe na kinsha sa yanageze hehe ibinyamakuru bya hano rwose ubona ko byogeze iriya ntambara yo muri Congo nka kwa kundi barambira igatare bamamaza umupira w'amaguru kandi ukanabona yuko byanze bikunze n'ukuntu biba binabivuga cyangwa se uburyo biba binagenda biba byerekana ubona ko byonyine harimo motivation kwa njye niko byanze bikunze niko mbibona kuko nta kinyamakuru cyano kiza nibura kivuga nkuko Kofi yavugaga kiti Kongo iri guse iri gukubita M23 iri gutsindwa Severoma n'ibikini biki bintu nk'ibyo ngibyo turanabizi tujya tunanabibona iyo M23 iyo minsi iri gukora udushya n'abanyamakuru banajye ukabona koko hano evenoma yose ibaye ubona ko ibiri muri positive akenshi n'ibinyamakuru bya hano turanabibona n'abanyamana za YouTube za nibari magashi nibari bande bose ukabona ko hano mu Rwanda akenshi kandi nanone reka banabivuge tujye tuvugisha no kuri ibinyamakuru bya hano cyangwa se ibyubona kuko u Rwanda mw'iyi minsi na Congo birahanganye ibyo rero bigomba kujya inyuma y'u Rwanda kubera ko babiri akenshi bivuga biti tumotive cyangwa se kubera ku Rwanda na Congo bihanganye muri politique bihanganye mu Congo irashinja u Rwanda ati muradutera nibyo bintu nigeze kuvuga nti rero buri u Rwanda rudashaka kwerekana ko rufashe mu 23 cyangwa ruyiri inyuma d'abord rwahagarika kaziriya ntore kuko tujya tubibona bacyamatare ku ma Facebook yabo ziriya ntore kwintambara muri Congo babayivuga nk'abarimo ko M23 ati ntambwe ati dore twakubise imiki twakubise twa M23 gusonga mbere n'ibiki byose ibyo ro kuvuga ngo abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda cyabari mu Rwanda bamumaze intambara iri kubera nk'ahandi ngira ngo ntago byaba ari byiza ni nk'uko wabona abanyamerika cyangwa se bitangazamakuru byo muri Amerika byabiri kwamamaza intambara yo muri ntuza intambara y'abatalibani bari kurwana n'abanyamerika bikavuga batabatalibani wenda songa mbere nuko nguko nge Amerika ntekereza ko nayo yavuga itaba abantu menya bari inyuma y'abantu bari gukora iterabwoba n'urugero ndi gutanga ni nk'uko mu Rwanda wenda Ruhengeri FDL yaba yateri kurwana hakaba hari abantu no mu Rwanda ari kwamamaza bati FDL yafasha nana ahangana niho mpita nkwerekera yuko burya mwibuke babanyamakuru ni iwacu TV ni bande bigeze gufungwa bari kuvuga ku ntambara yari iri kuba ya FRN mu majyepfo baje gufungwa ko bari kwamamaza ibihuha bishatse kuvuga ngo nayo ubwayo Leta y'u Rwanda irabizi neza yuko kwinjira mu ntambara cyane cyane uri kwerekana yuko intambara uri kuvuga intambara na avance ibindi hari uburyo batabashaka ko abaturage babyumva batemutabumva abaturage bakagira ubwoba cyangwa se bagahamuka nibiki ibyo ngibyo ubona ko u Rwanda rwarabirwanyije ku byerekeranye ibyo ngibyo za TV1 icyo gihe zari zajyo zikora inkuru ariko icyo gihe ntibyongeye n'abo banyamakuru barabafunze ererezoma baje gufungurwa nyuma ariko bigaragaye neza yuko ibyo bari bavuze byari byo kubera ko byaje gufatirwamo buriya no kuvuga ngo bakijwe na ba Paul Rusesa bagina bakizwa na basankara bamaze gufatwa bigaragaye koko kuyo ntambara yari hari ariko mbere bari bafashe berekana ko bari gukwirakwiza ibihuha bijatse kuvuga ngo icyerekeranye intambara ntabwo u Rwanda rushatse ko kivugwa niba rero rudashaka ko kivugwa ku butaka bwarwo yuko niba hari n'uwaharashe cyangwa se byanagenze gute ntekereza ko baramutse babanye neza na Congo ntabwo ibinyamakuru byo mu Rwanda byaba biri kwamamaza intambara ku Rwanda rw'abari kurwanya Congo rwerekana kuba ariho kumotiva urugamba aha rero niho mvuga nti Kofi contre Roma araza asa n'uhanganye n'abo bantu yerekana ko abo bantu nubwo bari mu ntambara ariko nta nsinzi bafite kubera ko kiseke dari kubarusha diplomasi ko kiseke dafite imbaraga kiseke dafite gutya gutya na gutya ikindi kintu nanone nongera kuvuga ubona ko mu Rwanda iyo ushatse iyo uvuze yuko cyangwa se uramutse uvuze uti M23 ntakiri kurwanira cyangwa se biga byinshi bahita bakwata ungira ngo kunyira mu bona attack ziraziti
23 bari n'abanyarwanda n'abanyarwanda bari kurwanira n'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda kwa bari kurwana uburenganzira bwabo n'abatutsi ari kuvuga ikinyarwanda bari bari kwicwa n'ibiki wowe ushyigikiye ko abatutsi ari abicwa bavuga ikinyarwanda niko bahita aho rero muri rusange ukurikije n'amateka tuzi n'ibiki kugira ngo hari aho ugera ugahita uvuga uti aha reka nshike ngende kuntuza ku ngende nkugenda hejuru y'amagi niko benshi benshi buriya babyitwara mu babyikomportamo ubundi hagasigara hemerewe kuvuga uri kuvuga yuko intambara iri en avance M23 iri gukubita cyangwa se iri kugira gute ariko ngira ngo ntago ari ibintu by'inoza cyangwa se ntago ari ibintu byo kubeshya cyangwa se byamaye n'amacenga ntago intambara ari umuti ntaro nubwo intambara ari igisubizo cy'ibibazo ahubwo intambara ari uyirwana rapfa wateye arapfa n'uwatewe agapfose ariko ikintu kimbabaza ngiye hariya nsigara mpagazemo nk'umunyapolitike intumwa rubanda ngendengera rubanda n'abaturage baba bari kubigwamo bari babona birwa bazinze uturago niyo mbavuga nti iriya ntambara ntabwo iba ari ngombwa kubera ko icyambere urateza intambara mu gihugu ugamije kuvuga ngo tarabo ngiye kurengera kandi hari ama miliyoni y'abaturage nayo ari kugenda ahunga apfa rwara macinya n'ibindi ahubwo hari uburyo ibintu babikwiriye gucamo kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza hari nerekanye ikintu kitwa amatora ko ngo harangiye amatora amatora ararangiye abantu bagomba kujya mu matora ya 23 ikajya mu matora ngira ngo begeze gukora message ni ibiki kigegeye kubwarura nkunda benshi bajya mu gisirikare cya Kongo bari barimo bafite amapeta bageze bamwanga cucu bari abadepite nabandi baruberwa n'abandi bose turabona mu bagomba kugenda akavuga ati twese turavuga icyarabe ko twa umuntu yabashe kugera mu nteko buze reka nkubaze pese imbere kuri tumaze imyaka ingahe twera 2008 2019 2024 tumaze imyaka 16 turi hano turi mu gihugu ibibazo twagiye duhura nabyo ariko ayo mahirwe nibura kuva ngo nibura n'amahirwe kugira ngo bashe kujya kwiyamamaza nta wigeza yabona ibyatugiye bituho murabizi ariko abandi bari mu nteko bari mu badepite bari mu baministre bari mu bagisirikare bari mu biki none ibyo ngibyo bagombaga kureba bakavuga bati kuva twageza hangaha ahubwo reka dufatireho reka dufatireho ngo tukombirize abaturage turwane intambara y'imbere yo yinuza none se ko natwe duhora n'ibyo bibazo ko twagiye dufungwa natwe dufata imbunda tujye kugira tubatuzi ibibi by'ibyo ngibyo niho tuvuga tuti rero intambara y'imbunda twega ntago tuba tuyishyigikiye natwe rero ntago twashyigikiye 23 iri ku rugamba ntago ibyo ngibyo twe ngenda babwira nti ngiye mbivugisha ukuri nubwo wavuga ngo ku ngo nubwo hari abavuga ngo ifite intuza ngo ifite impamvu zo kurwana no gufata imbunda nge ntago izo mpamvu ngiye nzibona gufata imbunda mba mbona abantu bakwiriye kumubiriza abaturage ubundi abaturage baka nkuko muri Senegal byagenze umunyagi Makishari yarazanye igitugu ariko kubona opposition uyu munsi president uriho avuye muri gereza ashyizeho premier ministre warukati imyaka 3 mu gihe hano nubwo busembwa badapfa kuraho bibibazo bindi ngo wagiyeho busembwa none suriya ntaje nawe premier ministre kandi yaramaze imyaka 3 yarakatiwe ibyo ngibyo rero mu byo kuri tujye tuvugisha kuri twanarize ibintu by'intambara zo muri Afrika bikwiriye guhagarara nuza uriya mugabo rero uyita rusa we ku cyerekeranye intambara ya 23 ahanini arakikira ntago ayimenagura nkuko kofuwe byinjiramo uko byinjiramo ariko kofuwe rwose urubaye uri umusirikare wa 23 uri kurwana cyangwa itegura kuyisanga ukurikiye nka kofi ntago wayijya mu icyo gihe intege zahita zicika aho ngaho rero bamwe ari abo ku binyamakuru n'abandi berekana yuko iyo ntambara ari ngombwa ikwiriye gukurasa ikwiriye kugira gute abo ngaho byanze bikunze ntago bavuga rumwe na Kofi bagomba kumwibasira byanze bikunze ntago yatekana nubwo we ibyo ngibyo yari rya batabizi kubera bavuga ati nibwo nkiza mu kibuga ariko twebwe tuba tubireba ibyo ngibyo mbo twigarukiye ku kindi hari ikiganiro twigeze kuzaho cyatambutse ku kinyamakuru bita igihe nigeze guhitishaho ndi kugisoma kirekire cyane ngira ngo mubigiye mukurikira n'ibiganiro hano tugenda dukora ni ibiganiro birebire byinshi cyane bimaze kuba byinshi nibuje bwa mbere ryo kurikira n'ibindi icyo kiganiro cyavuga ngo ku isano iri hagati ya M23 ndetse n'u Rwanda icyo kiganiro iyo cyumvise neza cyangwa se ugisomye cyahise ku kinyamakuru igihe ndagisoma ndakibereka neza nanjye ndasesenguraho neza
iyo baje rero nk'ikinyamakuru kiri munda y'ingoma kikaza kivuga ngo isano iri hagati y'inyeshyamba zirwanya n'u Rwanda bati bakerekana iyo sano neza neza bamwe binjanyemo mu kazi na batutsa mwabwiwa ngabwa retini mbega hari ibintu byinshi byinshi usanga bavuga bavugaga muri icyo nk'ikinyamakuru icyo gihe ukavuga rero ukurikije uko babyandikaga ukavuga uti kwataka abangaba nubwo batatse aribo ariko mu bundi buryo uburyo bawatatse n'abandi ni bavuze uti harimo isano ihari buri kintu bita isano nicyo bita liaison liaison ni ukuvuga ni ikintu gishobora guhuza abantu mwizerwa Sylvain uhuzwa n'iki na ndeura hanaha duhurira yuko wenda tuvindi mwe duhurira yuko wenda antera inkunga duhurira yuko wenda duhuje ibitekerezo bimwe na bimwe burya ntagano bahuza ibitekerezo ijana ku ijana kwa aho haba ari isano mugiye muhuje aho rero iyo utangiye kwitambika ya sano cyangwa se ukaza utcontraduize ibitekerezo by'undi ahuriyeho n'undi burya nawe uba watatse undi mu bundi buryo aho ngaho niho ni ntekereza ku bantu badukurikira bibaza batese kofi birashoboka ko yaburirwa irengero nubwo biri kuvugwa nge ntago naza ngo nkomfirime cyangwa mvuge nti ibintu nibyo ariko nge navuze nti niba ari byo ntago ibintu byo guhora abantu baburirwa irengero ibi ngibi birarambiranye ibi ni n'umukino rwose utasoba waba ubuswa utaribwo icara hangane kigabo uhangane n'umuntu ngira ngo niba wumva umugomba guhangana mu bitekerezo muhangane mu bitekerezo bukiri gute ibintu bikire bice ku murongo ntaye ibintu rwose bamuri gukora ibintu izo maguyi ntago zabarizo no kuvuga rero nibyo nikuvuga ngo kwataka rero umuntu uvuga ngo barahuje ibyo byose ahita abona ati uriya muntu ni umwanzi wacu kuva ari kwataka kanaka nange ari kunyataka umwanzi w'umukunzi wanjye n'umwanzi wanjye ikindi kandi ngira ngo harini tutanirengagije cyane ku bigano bigendanye n'iriya ntambara iri muri Congo akenshi mu 23 ntihigeze ijya mu mishyikirano banayisohoyemo ariko imishyikirano ni kubera Angola iri kubera za Nairobi tujuragiye u Rwanda tujye tunanabireba n'iki bye njya nkunda kuvuga nti muri media ntago u Rwanda rwateye Congo muri media ahangaha tureba kuko abanyarwanda wenda babaza impamvu ariko hari ikintu njya nibaza ibi bintu biba ari byo ho ku Rwanda rwarateye Congo nk'uko Amerika ibivuga na Congo n'ibindi bihugu ni nk'uko abo babivuga bye ndi kubivuga nk'uko babivuga byarabaye kuko bikaba bizwi nge numva u Rwanda rutahagombye ntago Kigali yagombye kwihishira ngo ibivuga yavuga iti yakwerekana yakwera buri impamvu nyamukuru nyazo mbo kiriya gice wenda ikavuga nk'uko bivuga mbona mu banyapolitiki hano sinzi wenda basanga ariko amateka bivuga ati noro kivu na side kivu zari za u Rwanda umwami yageraga yarashinze imizi hano boye Tanzania gice kinini cyari cy'u Rwanda Burundi wenda Uganda numva ko hango hari uduce ngo tungana gutyo ngo twari turwana niko mba numva bavuga murana ariko ku isa nta uratera Tanzania cyangwa i Burundi cyangwa Uganda cyangwa se hoho horatekanye ariko igice kigira gute je numva ahubwo gibwose burya ibi bintu bizwi bikavugwa je kintu mbona gikwiye washumura ukavuga uti twateye Kongo turashaka kugarura hariya ukanafata n'ingoma ukabwira abamotsi bamwe bazenguruka bari guhamagara irondo ngo umuganda mu gitondo ukavuza ingoma utabantu mwese turashaka abasore bo kujya kugaruza Kongo gice cyagize turashaka abasore bo kujya kugaruza hana kugira ngo u Rwanda rwacu rwagiye ukabivuga gutyo Vertoma burya abaturage banavuga bati koko bya bintu burya biri seriye ariko kubyerekeranye no kuba wajyo kuri ejo gira ngo intambara hereye tera hakuryo byose haguye abantu benshi cyane haguye abantu benshi cyenda kangahe uko byagenze turabizi 2010 na kangahe kwa ba CNDP n'abandi n'ibindi byose turabizi ariko nanone njya nkunda kubigarukaho kandi nkanabishimangira u Rwanda rwafashe Congo urayicakira hari ubihakana se ko u Rwanda rutafashe Congo rukuraho Mobutu
dushyiraho chef d'état major Kabarebe dushyiraho président de la République Kabila umusaza Kabila yavuyeho hajyaho Kabila w'umwana kirikane ko nubundi aho ibwo bujuti bwari bugihari nibi bibazo bya Kongo bitarakemutse Rwanda rufite Kongo ufite ingabo rufite chef d'état major n'ibiki ibyo bibazo byose birangire niba ari nahagaruka hagaruke niba ari nabagira umutekano bigire koko ibibazo ntekereza ko bitakemuka Kongo irimo iri gukanguka irimo iri kukanguka irimo iri crobing isi mugani wa Kofi irimo igira imbaraga zindi kandi hari indi myumvire hari igihe cyari hari kuri Kabila uri umaze igihe wavuyeho mu ma operation menshi yo gushakisha abanyarwanda bariyo abyagiye bataha cyande barwara kabije baratashye n'abandi n'abandi ibintu byinshi turabumva bapfuye ifazo niba bitarakemutse cyo gengira ngo yunga isaha icyo mvuga nuko akwiriye kubaho ihindura myumvire tukareba tuti ese ikintu gikenewe ubu ngubu kugira ngo Afrika y'Uburasirazuba CPGR d'abord Communauté économique du pays de Grand Lac yiyubaka itera imbere bigende neza aho buhahirane kuko intambara iri muri Kongo abaturage ntibagiye ngo bahahe bagombye kujya bagahinga hari abari barahungiye bahungutse nabonaga ku gikongo bati Kongo nubwira imintambara ariko twaragendaga twarahingaga tukarya ariko haninzarira tumaze ubuzima bwa hano ibaza ari kubona mu Rwanda hari umutekano hari nta ntambara hari niko bivugwa ariko umuturage uturutse Kongo mu ntambara akavuga ati hano ubuzima ntabwo burarutwa n'ubwari n'ubwo twabaga mu twari duhora mu ntambara ni ikibazo gikomeye cyane niyo mpamvu rero buri cyagombye kurebwa hejuru y'ibyo ngibyo guhera wagombye gusubiza amaso inyuma guhera muri za 90 kuza kugeza 2024 ukavuga uti wakora evaluation ese ko naharaniye amahoro cyangwa naharaniye kwibyagerwaho byagezweho reka dushakishe undi muvuno dushaka indi nzira nyayo yo kugira ngo noneho aho kugira ngo bajye bahora bahatakariza hari abantu barapfa kandi ku bwinshi Kongo ivuga ko yapfushije abaturage benshi cyane aho kugira ngo duhore mu bibazo byinshi cyane duhora abantu bahunga reka uri kuzigoro ababyeyi abasaza udukecuru twana twikoreye uturago birwa birukanka bitwa na macinya mu nkambi n'ibiki byose ntese ubundi wategeka byo wazategeka abatariho ntago rero uburyo politike njya babwira politike yinjiriye ku maraso ntago ari politike nziza politike nziza inoze kandi ibereye benshi ibereye bose ni politike wagiyeho wahatanye bareba muri Senegal nyuma yo gufungwa iyo bafata imbunda bakiroha mu mashyamba bakarwana wasanga nabo bakirwana ariko bafashe igihugu mu mahoro kubera iki ariko nanone kubera kurutsa umutima kwa perezida uri ku butegetsi wari ku butegetsi hariya Macky Sall yavuze ati no reka numvira abaturage ibyo basaba ni nabyo dukwiye dusabwa Afurika yose nibyo dusabwa mu Rwanda nibyo dusabwa Uganda nibyo dusabwa nahandi umuntu akajya ku butegetsi avuga ati nzajya uye guri ku butegetsi ufite uburenganzira wo kwamamaza umukandida wagira amahirwe agatsinda ariko ntago ufite uburenganzira wo gushyiraho umuntu ngo agusimbure kuko ushobora kumushyiraho ndi batamushaka iyo umushyizaho nyine umushyizaho ku mbaraga zawe aho ugomba kureba uti iyo umuntu arakenewe reka mwamamaze ku bw'amahirwe azatsinda ibyo rero biza hari ibibazo byinshi bizakemuka ajya nkunda kuvuga yankunda aho kubwira urubyiruko cyane urubyiruko hano muri Rwanda gihura n'ibibazo niba nk'uyu Kofi isinzi ikintu abantu bazajyamo kikabahira cyangwa se iki ubu urubyiruko mw'iyi minsi ande horo yo guburirwa irengero bamwe kugira ngo rwinshi ruri gufungwa narabivuze muri gereza abantu benshi bari mu magereza n'urubyiruko ubu ngubu abonye bari abana biwaga biba ngo bibisha imodoka igeze gusa no bivuga ariko kubera ko inda bibye umwana wa kanaka wo bashyizwe ahagaragara hari abandi tubona ngo
bari kucukura ngo amabuye y'agaciro n'iki yarabonye ngo bo bacukuraga bari mu nzi wabo bakagenda bagira ariko sinzi niba amabuye y'agaciro bayaboneye mu nzi iyo cune bacukuye mu nzi we ntekereza ko biri kumanuka bijya mu murima we biba by'amabuye y'agaciro reka tubihe umurongo ntabwo ibuye ry'agaciro nizajya riboneka mu murima w'umuntu niho uzajya abanza kugiramo inyungu nyirubutaka ni nyirubutaka nubwe amabuye y'agaciro niyo wa mbere agomba kugirira inyungu ubutaka bwanjye bwavuyemo zahabu bwavuyemo coltan wolfram ibindi tugiye kubicukura havuyemo ibiro bingahe kubera ko dufite mashini kabuhariwe abakozi n'ibiki turagabana buri wese atwara umugabane ukwiriye n'akazi yakoze abo twahaye akazi tubahembe n'ibiki niba umuntu afite amabuye y'agaciro mu murima we ukaba isosiyete ishaka kuyacukura hita umufatanya bikorwa na wa muntu udashoboye kuyacukura cyane iyo nawe ashoboye kuyacukura yizaniye sosiyete yayireme nawe yacuruze kubera ko ntago umuntu yagombye kubuzwa uburenganzira aba baturage ntago bagombye kuba bari gufungwa akageni ngo bari guhurumbeka cyangwa se bari gushakisha amabuye y'agaciro asanga ari no mu mirima yabo ibyo ngibyo ngira ngo tubivugaho ni ukuvuga ngo rero nizere ko njya nkunda kubwira abanyarwanda ntibirabe ibyuya ntibibe amaraso twizere ko nubwo biri guhwibizwa cyangwa se biri kuvugwa hejuru y'izi mpanuro ntanze cyangwa se ibyo ni kuvuga nizere ko Kofi atagomba kuburirwa irengero ubundi tuzamubona wera nawe akaza dutuka ariko iyo twari dutomboye akaza dutuka ariko yabonetse buriya narishimye cyane Fabien yaza mushinzi Imana Fabien kuri Facebook yaraje aradutuka twamutabarije ariko Imana ishimwe kuva twaratabaje akaza Imana ishimwe nubwo atatubwiye uko byari bimeze ariko Imana ishimwe kuva yaraje mujye muza baboneke muze mudutuke ariko icyo dukora tuba twagikoze kugwana rero nago rwagombye kuburya umuntu niba utumbuye ukabona ari umuntu ukugukorera narize politika ubwo hakombye no kumuha akazi akajya akwigira imishinga wajya ku rugamba akakubera umupfumu uri uriya ni nk'umupfumu Kofi buri ari nk'umupfumu cyangwa se umuhanuzi cyangwa se iki ku buryo niba umuntu ari para avuga ati ndi kubebera mu bipimo ibi ngibi nkabona urugamba runo ruri kwerekeza nga nta ntsinzi irimo neza kuko abantu bajya kuraguza yajya kuraguza akajya ku mupfumu kandi akamuha amafaranga nsuri kwitangira ubuntu hari dogiteri Ayan Ndrove arerekana ati ibintu birakomeye atari ko akavuga ati ngenda bibwirwa na mwuka wera abandi bati kubera ari umudogiteri ari umuhanga ari umuki niyo mpamvu biriya abivugaho tivura ni mu buhanga bwe ntago ariko aravuga ati ndibwirwa ariko nabibwirwa n'umwuka wera kanabibwirwa n'umwuka w'imana abadukurikiye uyu munsi ntabwo ndi busuhuze hose nyemera nsuhuze abantu nita ko batazi ubwenge noneho bwana Kofi Kunungu abatazi ubwenge abo ni bande umuntu utazi ubwenge ni umuntu ufata umutwe we akawagura akumva ko ibitekerezo afite n'indi mitwe y'abandi bantu ariko igomba kugenda ntagire uwo babusanya noneho umuntu utazi ubwenge arifata yamaze kubona ko mutavuga rumwe arifata agashaka nk'urwego rwa leta wenda runaka rusange ruziko ruhana abantu cyangwa se rubagira inama cyangwa se urwego rwa leta runaka agahita avuga ngo urwego rukurikirane noneho areba akabizi ruramukirana nakoze iki nta tegeko rihana ryabo wishe nta muntu wibye nta muntu wagize nta minini wamenashe agahita avuga ngo urwego rugwane jasite kuko imyumvire itayikurikije kandi tuzi ko inzego ubundi ni iza leta inzego zigendera ku mategeko inzego zirimo abantu bari karifiye bafite imishahara myiza abantu badakorera kuri menase no mu mahame y'urwo rwego ntabwo ruba ruvuga ko umuntu utavuga rumwe n'imitekerezo y'umuntu runaka bazajya bamuhana cyane rero umuntu utazi ubwenge nakubwiye wafata imyumvire yakumva ko urwo rwego rwa leta rushinzwe guhana abantu batavuze uko avuga ibintu cyangwa uko abitekereza kandi wareba ukabona ise ntabwo ari uhemba urwo rwego cyane so uwo muntu utazi ubwenge cyangwa namubwiye inzego za leta zirakora ntabwo zikoreshwa cyane
kumbitanye uvuga ngo ntizigikora kuko zidana abantu batavuga rumwe nabo n'ikibazo none rero abantu n'ubu bajya bamenyamavu gusaba nge no gusobanura itandukaniro ry'umutegetsi n'umuyobozi umutegetsi ni umuntu nawe umeze nk'uwo muntu nawe yumva ko imitekerezo afite ariwe wenyine aho hantu agiye kubyapurika nta wundi muntu ubuze atekereza ko bihita bishyirwa mu bikorwa byaba ari ibiroha abantu mu mpanga byaba ari ibisenya igihugu byaba ari ibigira gute pfa kuba yabivuze byaba ari imena s'abaturage no komenti kwa ureba ite umutegetsi ariko umuyobozi ni umuntu kuko mwa mwarasizeho ngo abayobore agakazajya apopoza ingingo runaka akayibatereka impande akavuga ati ndabona ibyatugira akamaro nimubyigeho murebe nimba ari byo ahita ajya abitereka muri pariroma muri think tank y'igihugu isanzwe academicians ariyo ashobora kubitereka muri think tank y'ishyaka rimwe babanye ku butegetsi akabyigaho nyuma bakamuha final report avuga ati byari bigiye kuko nibyo ikabijya plus kuko haba harimo ibitekerezo bigiye bitandukanye bakuye mu bantu batandukanye cyane none se ko numva uburyo bw'imiyoborere ari bwo bwiza kuki habaho minisiteri yitwa iy'ubutegetsi bw'igihugu kuki ititwa iy'ubuyobozi bw'igihugu ubwo noneho inzego z'ubuyobozi b'abayobozi inzego barimo ntabwo bazita inzego z'ubuyobozi bazita inzego z'ubutegetsi aho bitandukanye mpamvu minisiteri ishinzwe ubutegetsi bw'igihugu ibishinzwe za nzego abayobozi bakoreramo rero kuko ntabwo bazita ngo ni inzego z'ubuyobozi bazita inzego z'ubutegetsi mpamvu minisiteri zishinzwe ntabwo wahita ngo minisiteri y'ubuyobozi bw'igihugu n'iy'ubutegetsi bw'igihugu ubwo yo ntumvishe neza yaba ishinzwe nka enforcement ni ukuvuga ngo necessary abantu minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu bakuriye atarabashyizeho ariko kubera ko kuriye za nzego abantu barimo kandi zitwa inzego z'ubutegetsi bivuze ngo na minisiteri aba ari iy'ubutegetsi bw'igihugu ariko umva ni institution zitwa gutyo aba mambure bazimo bo bakora kiyobozi aho nyise mbyumva noneho niyo mpamvu byitwa gutyo cyane rero turi bwagaruke ku birebana na Congo nk'uko bisanzwe ndetse haraba hari nayo controversive muri Ukraine cyane zirahari rwose turazivuga ubundi usibye Congo nta handi hantu twajya tureba ngo Congo nuko ariyo wenda nahisemo kwa ko ndasobanura impamvu nayihisemo ubundi twakabaye dusesengura na Nigeria kuko donc iyo ugiye gusesengura geopolitique ureba ibihugu bifite za resulte donc Nigeria twakabaye tuyisesengura ariko ntabwo tuyiyateresaho Egypt twakabaye tuyivuga kuko nayo iri heavy ariko no need South Africa nayo twakabaye tuyibanda ariko nayo bitewe n'igice iherereyemo ntabwo kitwinteresa tureba igihugu gifite resulte kiri muri ejo turimo kuko Congo ibintu bihari siro platini bari byakugiraho ingaruka siro pla sosiyolojike byakugiraho ingaruka siro pla ekonomike nawe byakugiraho ingaruka igihe uri hafi ya Congo urumva ngo hari ibintu bitatu cyane niyo mpamvu rero Congo tuyihozaho amaso kugira ngo imihindagurikire haba ducekinga ingaruka byatugeraho aho kumbwira ngo Egypt ngo South Africa Nigeria niyo ngo birakomeye nakabaye mbyanariza ariko I don't care cyane noneho ibyo nibwo biri strategique muri espace géopolitique d'Afrique noneho hari izo twita pivot géopolitique nk'u Burundi na zira bita Somaliland noneho izo pivot géopolitique nabwo ndareba inyeteresi Somaliland nta kimwiye ibyabira se byanyafekta ariko pivot géopolitique y'ubundi nayo uko yahinduka byakugiraho ingaruka igihe ubwegereye noneho hari umuntu ugeze kumbwira ngo Burundi ngo ni pivot géopolitique gute ngo tubona ngo iki nta resulte ngo ntacyo ubundi bwabaye pivot géopolitique kubera ikintu gihora kino trend bita balkanisation du Congo byaje kugaragara ko Burundi butagushyigikiye igihe wari ushinze icyo kintu ushobora kugitsinda ariko mwarakurikijeho ntimwumvise ngo ngo intambara ya Congo ijya gutangira Evariste babanje kumenya ko atazaza ndumva bidahuye n'ibyo nkubwira aho ndabyumva cyane naza ukagira ibyago nta
hakugira uruhande ntabwo uzatsinda. Umva vice yari parametre muri ibyo bintu aho ndi kubyumva cyane. Icyo twita ro pivo yego. Evariste babanje kumenya niba atazaza na wari ngo arabyemera ko atazaza kuko inama ibona gutangira. Bivuze ngo iyo muza kumenya uruhande yari kujyaho ni mwari kwibwe mutangira kuko ntiwatsinda mutari kumwe. Aho birumvikana iyo niyo bita pivo geopolitique. None ugende icyo bita Somaliland kikwemereye amato amakamiliteri biki byose uruhande bafata rwaba successful. None hari indi twita joint bita Djibouti. Djibouti ni joint kwe bintu bita ngo Red Sea biki byose ndetse ubona ko usohotse muri Djibouti yatutangira kwinjira muri Middle East ako kanya. Yego rero yabaye joint irimo mpamvu ubona hari amakamiliteri y'abanyamahanga ishyano ryose. So iyo niyo bita rero joint. Joint hanyuma ubwo ngubwo niyo warumbajije ngo pukite wa Kongo gusa ubwo warutumye ninjira mu bindi. Yego ok katwikomereze. Perezida Tshisekedi ndizera ko uri kumukurikirana. Udakurikiye Tshisekedi wakurikira nde? Buriya Tshisekedi hari ibintu azwiho nshaka kukumenyesha. Tshisekedi ni perezida wa Afurika utinyitse ku isi kugera ubu. Gute Bwana Kofi? Ni ukuvuga ko ngo perezida wa Afurika ugomba kuvuga amagambo muri diplomasi witondera ni Tshisekedi. Kubera icyo ngo kubera ko Kongo uyimenyera ipfundikiye ariko nizuka bitewe na rezulti ifite muri diplomasi uritonda kuyivuga nabi. Niyo mpamvu kugeza ubu nta muntu wavuga ngo PDF binirwanira nibyo kuko ngo yakangutse tegereje ko wiroha muri ibyo bintu byo kwivuga nabi ubundi kati kwizora muri sisiteme. Ndakubwiye ngo ufite yarayini ufite sisiteme bankeri ibintu byose waba ufite Kongo ikwizoye collapse. Icyo ni kimwe. Icya kabiri Tshisekedi ni perezida uri strategike kurusha abandi muri Afurika dore ko umuntu ushobora gucinya y'inkuru ukamwubakiraho izina wara ngo nguyu yasuye Togo tugwita ivugwa mu bitangazamakuru byose by'isi kandi Togo yari icyuka. Togo yari icyuka tugatangira kwisuzuma rero Tshisekedi aho ndumukuye bita Zelensky nawe uri muri uwo mujyo ubu Zelensky igihugu cyose yasuye ngo cyaba ari icyuka ntabwo kandi ubwo Tshisekedi na Zelensky nibo bari kwibere kuri isi nibo bantu bari strategike wacinya y'inkuru kugira ngo ugere ku bintu runaka. Noneho Tshisekedi ni perezida wa Afurika ufite uruhu kurobinga isi yose ntabwo icyo bita amafaranga aho birumvikana. Noneho ufata abaperezida bose bo muri Afurika ubashyire ku munzani umwe w'umuntu ushinzwe Tshisekedi urareba ruriya ruhugu rwose ukuntu rungana umutungo urimo aho ngaho rwose birumvikana. Oya ndavuga ibiro by'umubiri sibyo oya ufite Kongo ya Kongo birazwi ku gitembo birazwi haba muri superficie haba muri minerozi haba mu kintu cyose ni dimension nini cyane. Navugaga ibiro undi muntu ushaka kumuhiga n'uri uyobora ntuza Djibouti ntamutipe araremereye. Noneho mbwira perezida wambara robi ihenze kurusha abandi muri Afurika abauzi ko ushobora kugura umwenda hamwe ushobora kugura umwenda uhenze kurusha Tshisekedi ubaho muri Afurika basanze bikomeye ntibiba Tshisekedi aba byibura minima ntabwo kandi ibihumbi magana ane by'amadolari miliyoni magana ane z'amafaranga cyane rwose. Noneho Tshisekedi ni perezida wa Afurika ushobora gucekinga icyo twita centre geopolitique nuvuga ngo navuze gucekinga ni ugushekinga gushekinga ni ukuvuga ngo agakuramo za parametre nko ku Biden ukamukuraho Putin ukamukuraho ushaka kujyayo na Shin ukamukuraho kari kamwafekta kuba yagumamo. Noneho Tshisekedi ni perezida wa Afurika ufite ubushobozi bwo gukuraho ingoma ya Museveni isaha n'isaha bishakiye
cyane rwose seke ndabishaka seve ntabwo yarara ku butegetsi donc ashaka gushyiraho Bobi Wine abishatse seke ndi neza utakurikiye umuntu umeze gutyo wakurikira nde aho ngaho narangije kubyumva rwose ejo bundi twabonye perezida Tshisekedi akora ingendo muri Togo Mauritania ubundi usibye n'ibyo bihugu ingendo za Tshisekedi zivuze iki muri espace géopolitique ubundi ingendo z'u perezida hari n'iziba zigamije ariko za Tshisekedi zo nshobora kupropose ibintu runaka hari emergence du Congo Congo irakangutse bivuze ngo ugiye gutangira yemeje kwemereza rero ngo kugenda ukora za registration mu bihugu runaka yaba byandi mwabanaga muri revo y'icyuka revo 1 ugakoramo za resulti muri revo 2 ugakoramo za resulti niyo mu sekende washobora gukora resulti muri sante aha rero niho nagiye mvuga cyangwa se nagiye ngaragaza ubundi niba aba bari ku butegetsi muri Rwanda bavuga bati muri rusange ati Congo turi guhangana na cyangwa se ati Congo iri gufashwa n'aba wazalendo n'aba FDL n'abandi kabijyana mu iyo mvugo undi na none rero nyuma ati nuzifite imbaraga Congo cyangwa se igira gute uhita werekana uburya muri anari kwa analiza cyangwa se uko babitekereza bavuga bati iyo umuntu azavuga kuriya buriya abari kwerekana yuko iyo FDL cyangwa se bikifite kandi koko unanagereranyije cyangwa se ugereranyije n'ibiri kuvugwa hanga cyangwa se kuvuga bate akenshi ubona ko bari bari kurwana cyangwa se banahanga nano rero ngira ngo isanzure ingabo z'abarundi nyinshi ziyunze muri 23 hano bari kwerekana ngira ngo binyamakuru bya hano hari nk'ikinyamakuru byita bwiza hano turi mu buruzi bazihari ziravuga ati ingabo z'abarundi nyinshi ziyunze kuri 23 bite kuza SANDF 23 ikomanze ku mateka izi nkuru nk'izi ngizi ni inkuru bita motivation cyangwa se n'izi motiva inkuru z'iki n'ikinyamakuru kiri mu Rwanda iki ni ikimotivo zivuga kuri none rero hano ni ku binyamakuru hano biri mu Rwanda hano mu Rwanda nanone ngira ngo ni ibintu bikunze kuhaba masese 23 FDC babyukiye mu mirwano umuzazo wa Nyundo na Muremure ariko ikinyamakuru nacyo iyo ukomeje kucyumva wumva ko 23 n'ubundi irimo iravansa cyo ki niko biba biri kugenda byerekana muri operasiyo Rwindi yahamuye FRDC na SADC mu mujyi wa Goma biteguye kwakira M23 mu mujyi wa Goma ati biteguye iyi nanone nibwiza iri kwandika ibi kwati yahamuye FARDC n'ibiki byose ahangaha rero ngira ngo ibi ngibi nibyo ndi kuvugane ukurikije ibi binyamakuru Kofi nawe mu kanya kaza tereka kongwira komeye ahangaha intore nyine ngira ngo buri zihita zibona kuri guhangana nabo zikavuga ziti ntago byoroshye zikavuga ati twabonye umuntu urimo akontraduize ibyacu ibi rero nibyo navuze ngo ukurikije ibi ngibi ukurikije uko ikinyamakuru cyanditse nk'iyi ngiyi hano nta cyanditse gite 23 muri operasiyo Rwindi yahamuye FARDC na za SADC ni nk'uko wavuga uti tuvuge wenda tuvuge nk'u Rwanda ku mugani rwatewe nande mu buhe buryo ukavuga uti abaruteye bahamuye wenda RDF ni urugero wenda ariko ari agace gatuya bikigize guta bya bibindi bindi bahita babona kuri kumotiva uri motiva kumotiva ba bandi bari bagize bitava rasureba abaturage baratuma turaje agira ubwo n'ibiki ari byari navuze ba banyamakuru bayi wacu niba ari wacu niba ari ibiki bagize bagiye bafunzwe kandi bagafungwa muri rusange bari kugira gute bavuga bati bari kwirakwiza ibihuha nyuma baje kubabere kubera ko byaje kugaragara ko nta bihuha bamamazaga ba Rusesa bagina bamaze gufatwa ati buryo ko bya bintu byari byabaye bari ari bintu nibyo ari byo rero mvuga nti iyo badafatwa bari abantu bari gukomeza bakavugwa byanze bikunze
yavuye muri Congo hano rero ngira ngo ni byinshi bigenda bivugwa kandi bikavugwa kuri noza emu ya gosingabo za SADC ATM Ventura gosingabo za SADC Joseph Kabila yagiye muri noza hano urabona ne binyama ari binyama kuko kubona ko kabisa biba biri kugeza ukabona ko byogeza contre Roma na Kofi rero Kofi Rwanda urundi ndumva rero ngira ngo ibyo twavugaga cyangwa se twari turi kuganiraho reka tuse n'ababisozereza aho ngaho ariko dusoze tuvuga tuti birabibyuya ntibiba maraso twizeye ko Kofi atagiye nka Zene Mutamu cyangwa se kindi aboneke yo kugenda nka babahati cyangwa se koko ibi bintu mvuga ntibirarambiranye nizere ko hari ahantu yiturije cyangwa se yicaye cyangwa se ari kuruhuka wenda bitewe n'uko abantu batari basanzwe nta n'abantu benshi bavuganaga nawe ariko kumva indi nkuru yuko umuntu uri kuvuga ibintu kuko mu cyangwa se wavugaga cyangwa se wagize gute byabaye ibindi bindi gusa nerekanye ibintu bishoboka yuko ibyo bintu nabyo bishoboka ariko simvuze ko bishoboka ijana ku ijana birashoboka nkuko bidashoboka ariko burya nabyo ntago bibura kubaho kuko iyo nerekanye nti abantu niba bahanganye kandi abantu bimeze gutya na gutya burya byose muri politike nta kidashoboka hari igihe umuntu umubwira hari igihe umuntu umubwira ikintu atari nawe ugamije agahita avuga ati ni wowe uvuze ni njye uvuze nuko rero Imana ibarinde Mwizerwa Silva Perezida Peace imbere kuri Kigali mu Rwanda Kigali nahagarukaho mugire ibihe byiza ciao.